Ndagirango mutubwire uko watangiye ukora kugira ngo ugere aho witeze imbere bene aka kageni. Murakoze, nitwa Jean de Paul Sibomana, nkuriye ikigo Mustard Seed Institute giherereye mu Murenge Rambi, Akagari ka Rwankuba, Umudugudu wa Nyagasambu. Igitekerezo cyo kuza gukora ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi ni igitekerezo cyanjemo hashize imyaka igera muri ine, ariko kuko atari byo nize, ni ibintu byansabaga kubanza kubitekereza neza kugira ngo mbone aho ntangirira, menye ibyo bahinga, menye igihe bahingira, menye ikibanza n'igikurikira. Ariko icyari kiri imbere, icyari kigambiriwe cyane kuri jye ntabwo byari ubuhinzi. Numvaga nshaka igikorwa nakora kikanteza imbere jyewe na famiye yanjye, kandi igikorwa gishobora no kugirira akamaro abaturage baho ngikorera. Nuko naje kwisanga mu buhinzi. Rero mu gutangira ntabwo byari byoroshye. Cya mbere, ugomba kugira aho ukorera. Ahantu nari mfite aho gukorera ni iwacu aho mvuka, nabaga i Kigali maze imyaka myinshi irenga 10. Kongera gusubira aha hantu ntabwo ubyibuka neza kubera ubundi buzima wari umaze igihe urimo. Natangiye mpinga igihingwa bita ibobere, nari numvise ikigo bavuga ibobere, ibobere kiva mu budodo. Ntabwo numvaga nahinga ikintu gishobora kuzabyazamo ikindi, ariko nza gusanga naratangiye nabi ntarabyize neza. Ari ukuza gusa ukabwira abantu ngo nibahinge bagahinga, ejo ngasanga byamezemo ikigunda. Rich, umunsi umwe njya kubigurisha ibihumbi 100, mbona ndahombye bikabije, mbona ko ari ikosa nakoze. Ikosa nakoze ngasanga ari uko ntabwo nigeze niga umushinga neza. Nyuma nibwo nicaye none ndatekereza se ni ikihe gihingwa nahinga. Noneho njya muri expo. Iyi expo ikunda kuba nko mu kwa gatandatu, itegurwa na RAB n'abafatanyabikorwa bayo. Njyamo ndareba, nganira n'abantu bahinga ibintu bitandukanye, numva nkunze inanasi. Inanasi impamvu nazikundaga ni uko ni igihingwa ushobora guhinga abantu bakarya, cyangwa se ukanabikora transformation cyangwa ukabihinduramo ibindi, yewe kikaba cyana gukoreshwa mu kohereza amahanga. Naje guhura n'umugabo ahantu hirya za Kirehe, aranjyana mu mirima ye ndatemberamo, hari imirima myiza cyane. Nuko ndatangira ndahinga, hari mu mwaka w'2016 ndahinga, biragora. Abaturage bamwe bahinzira imyaka kubeshya, bagasiba, bagahinga bitandukanye n'uko Ubishaka. bigomba kuba bimeze, kuko ngiye ko ntabwo nari mbizi. Njye numvaga ari ibyo, cyangwa ugasanga muri proje hari ibintu wibagiwe by'ingenzi, cyane cyane nk'ikintu bita ifumbire. Ifumbire ugasanga ntiva aho hafi, niba ari mvaruganda wayibona, ariko niba ari imborera ugasanga irava nko mu birometero birenze nka 30, 40 kugira ngo uyizane. Rero ugasanga birahenze, ariko icyadufashije kugira ngo dukomeze ni uko n'umuhati no gushaka kugera ku ntego y'ikintu runaka. Yego, habayemo guhomba, ariko iyo ufite intego uza aho ujya, ibiguca intege ubivanamo amasomo. Ayo masomo rero akaba yubakiraho kugira ngo ukomeze, ukomeze, ukomeze. Nyuma rero uko nahabaye mpagenda, naje kubona yuko igikenewe atari uguhinga gusa, kuko naje kubona abaturage duturanye, bagenzi banjye, nkabona ko bafite ikintu bakeneye gikomeye. Icyo bakeneye nkabona ni nk'ahantu ho kwihugurira, kuko nabonaga uburyo mama wanjye yabikoraga n'abamubanjirije imyaka 30 ishize, n'ubu niko bakibikora. Niyo mpamvu rero twanavuze nti reka duhinge. Nyuma naje gufata umwanzuro ndavuga nti reka noneho ngiyeho inshuro najyaga nza nzigabanye, ahubwo nshake agoronome. Uhakubera. Unabizi agoronome aza akora umushinga tuwemeranyeho, amuhereza ibyo akeneye. Yego, nawe uraza kugira ngo ukore kontorore, ariko agoronome noneho akora ibyo yigiye. Nuko muri sizo y'ubuhinzi
inanasi twaraziteye turakomeza turazigororagoza n'ubu zirahari ariko munanasi twakoze twagezeho nka gice kimwe tugikuraho noneho twubakamo ishuri ishuri dutekereza yuko ni ishuri ryo mu murima aho abantu bazajya baza bagafatanya na wa mwagoronome cyangwa n'abandi bagonome saa yatuzana bitewe n'igihingwa runaka bakiga guhinga ariko ntabyige gusa kwa kundi bicara muri class ahubwo akabyiga abikora akabaza ati kuki aho ugize gutya kuki hangaho ugize gutya kuki hangaho ugize gutya aho niho ntekereza ko abantu cyane cyane bakora mu murima ba mu murima n'ubundi buri munsi batazajya kwiga agronomy nicyo bakeneye cyo kureba ubikore nanjye ndebereho ariko noneho nanjye ngende mbikorere iwanjye twagiye dukora igerageza tugahinga cyane cyane ikigori ngira ngo babibone ikigori kiba abaturage bakajya bagira ngo imvura igwe iwacu bo ntiyuhage kandi ntabwo twatwikira ikirere ariko tuza kubereka yuko n'ubundi se ibisimwe mwabihinze kuko nibo dukoresha noneho agronome akagira umwanya wo kubahugura akababwira ati aha bagira gutya bagira gutya tugafatamo bake bagasubira iwabo mu mirima bagahinga nka bya bindi rimwe tukabaha imbuto bakazatwishyura nyuma kugira ngo turebe ko koko nabo bashobora kumva ubuhinzi bwabo bugahinduka barabikora aho niho hatuvanyemo rero ko tubona ko dukeneye gukora ishuri nigeze gukomeza ku kintu cy'ifumbire hamwe iyo ukora business mu buzima busanzwe iyo ubonye challenge ikibazo ntabwo ukomeza kukira nk'ikibazo ngo urebe ko kiremereye aho gushaka ingamba zo gutuma cya kibazo gishobora guhindukamo igisubizo cyangwa ukagishakira igisubizo navuga ngo cya burundu ariko nacyo gishobora kunganira ya business ukora tumaze kubona ko guhinga ikintu cya mbere kiduhenda ari ifumbire cyane cyane ifumbire y'imborera nibwo twatekereje tuti ni irihe tungo mu rwanda twakorora ryakunganira ibyo dukora tugakemura burundu cya kibazo cy'ifumbire iwacu rwose ntabwo twari twarigeze tunga ingurube nta n'ahandi hantu hafi yaho narigeze nzibona nanone nsubira muri expo yindi yari yabaye undi mwaka ubwo ni hagati ya 2016 na 2017 nsubirayo njya kureba mpuriramo n'umuntu w'igicumbi ufite ingurube nini cyane kandi nziza aransobanurira njya mu bitabo ndasoma ngiwe ndamusura nsura n'abandi borozi nka babiri cyangwa batatu noneho mbona yuko mu ngurube navanamo amafaranga yunganira bya bintu by'ubuhinzi dukora ariko noneho nkaba nyigura nje gukemura ikibazo cy'ifumbire ahubwo nyizanye nsanga niyo business ko ziroroka vuba turazorora tukabona amafaranga ariko noneho ikibazo cy'ifumbire tubona twebwe bwacu turihagije turanasaguye tukiri ku kijyanye n'ubworozi bw'ingurube ingurube mujya gutekereza kuyorora ese biroroshye ko umuntu abona icyororo mwakibonye mute icyororo cy'ingurube hari ubundi iyo korora ingurube hari ibintu by'ingenzi ugomba kwitwararika ugomba kuba ufite ubutaka aho kuzororera ugomba kubanza kugira igitekerezo cyo gushaka kuzorora wamara kugira icyo gitekerezo hari ibilisiti hari urutonde rw'ibintu nkenerwa ugomba kuba ufite icya mbere ni ahantu ho kubikorera icya kabiri ugomba kuba ari ahantu hari amazi kuko zinywa amazi menshi amakosa nakoze nayo njya kuzitangira nayo ariko ziryo nta mazi yari ahari ikindi ni ugushaka icyororo kandi icyororo cyiza hari abantu mu rwanda borora ingurube hari igicumbi hari ingurube nziza rwamagana hari ingurube nziza naho twagiye za mbere twazi ku gicumbi za kabiri tuzi kuri rwamagana twafashe umworozi babiri tubona bagerageza kurusha abandi ariko nabo ntabwo bafite ubwoko bwiza 100% bo mu rwanda haracyari ikibazo gikomeye cyane cyo kubona ubwoko bwiza bw'ingurube zigezweho usanga ziri nko ku kigero cya hagati ya 50-75 ariko ntabwo zigera 100% buridi 100% aho rero niho leta iba ikwiye kunganira abantu kuko harimo bisaba imbaraga nyinshi kugira ngo abantu babe bajya kuzikura mu Buholandi cyangwa muri Afurika y'epfo Uganda naho bajyaga bazigira ariko rimwe na rimwe baziduha ugasanga barakubeshye icyororo twashatse twagikuye muri abo borozi bandi basanzwe babikora bamwe b'igicumbi abandi b'i Rwamagana ariko bisaba no kuyitayeho kuko natwe bitewe n'uko twari twihuguye n'ubushake gusoma mu bitabo ukagira gute turazitangiye numva ni ubwa mbere ikibazo cya mbere twasanze ikosa twakoze rya mbere ryo kutagira amazi
bikaguhenda kuko zirayanywa pe ariko amaherezo nkuko nabivuze uhita ushaka igisubizo ukakirambye ukakishyiraho ngaho none dutangiye tubona zitangiye gukura zikabyara abana benshi kwa kuntu utarabimenya cya kabiri kigapfa urumva ni igihombo iyo ugiye kugurisha twa twana twavutse ugatekereza kuri twa turi twavuye nibwo uvuga uti ah iyo na twa turi niba dufite amafaranga wari kubya kabiri cyangwa gatatu ni ukuvuga ngo ugiye korora ingurube hari ibintu by'ingenzi ugomba kwitaho ugomba kwita ku kintu bita isuku ugomba kumenya indyo yazo zirarya ugomba kuzimenyera amazi ugomba kuzimenyera ubuvuzi zikavurwa ariko iyo witaye ku isuku cyane zirwara gake iyo witaye ku isuku ntizirwara bundi ariko abantu benshi bazi ko ingurube ari inyamwanda ahubwo ingurube ntabwo ari inyamwanda ubundi njya mvuga ko umwanda ugirwa n'abantu iyo wita ku kintu niwo uhitamo niba kigira umwanda cyangwa kitawugira wabonye iwacu uraza ugatambuka neza ukagenda ntaho uhurira n'amaganga yazo ariko umukozi agomba kunyuramo buri mwanya akora isuku kugira ngo zibe tuzirinde indwara biturinde guhora tugura imiti cyangwa dupfusha buri gihe umushinga w'ingurube tuwinjiyemo tubona urakemura ibibazo byinshi cyane none n'abaturage urabona ifumbire iratemba igatemba ikajya no mu mirima y'abaturage y'abaturanyi bacu icya mbere yadukije yaduhaye tutarabonamo n'amafaranga turagurisha yaduhaye ifumbire duhinga ya mirima yacu tutongeye kugura ifumbire iyo ni inyungu ya mbere inyungu ya kabiri ni uko noneho twatangiye kuba tuzifite ukamenya ngo iki gihe kinini gifite zingana gutya iki gihe kinini kinzagurisha zingana gutya noneho ukibarira amafaranga azivamo ikindi kikigoyemo ntabwo ari byiza gusa harimo n'ibindi bigoye nk'ibiryo ibiryo byazo ari inganda nka eshatu mu rwanda sindi buvuge amazina yazo ariko usanga habaho guhindagurika buri munsi kwa karite y'ibiryo ejo baguhaye ibimeze neza ejo baguhaye ibigerageza ejo baguhaye ibimeze gutya ubundi nk'abaturage cyangwa umuntu ushobora gukora bizinesi y'ubuhinzi n'ubworozi agakora bizinesi yo ku ngurube ikintu byadusaba leta iramutse ifashije mu kugira ngo abakora ibiryo bakore ibiryo bimeze neza ni umushinga wafasha abaturage bagahindura ubuzima bwabo mu gihe gitoya twebwe ntabwo dukora bizinesi yo kugira ngo twikunde gusa turashaka gukorana n'abaturage baturanye natwe tukajya tubahugura kimwe cya mbere ko bazorora tukabashakira ibiryo hafi twarangiza nabo ubwabo tukanabagurira cyari ikibazo cy'isoko ikindi numva twagiyemo cyaduteraga ikibazo ni ifumbire ubu nawe twatangiye kuyikorera tugakusanya bya bigorigori ibishishwa by'ibishyimbo biki n'ibiki byose tugakora ifumbire y'organike kugira ngo tugabanye amafumbire y'imborera nako y'imvaruganda imirima yacu ikomeze ibeho kandi irambe by'igihe kirekire natwe ubuzima bwacu bwe kugerwaho ingaruka n'ibihingwa nako n'ifumbire mvaruganda umuntu atekereje ibyo bikorwa byose mukora by'ubuhinzi ko mwaje kugera ku bworozi bw'ingurube kugira ngo zibashe gukemura cya kibazo cy'ifumbire ariko munaniteza imbere umuntu yakwibaza hari abantu mukoresha ese ubuzima bwabo mubona buvuye bugeze kubera ibyo mukora kuva twatangira twakoresha abantu benshi sinshaka kwibuka umubare ariko ntekereza ko bagera muri za magana benshi birirwa baduhamya rwose barize icyo ni icya mbere babonye amafaranga bagura imirima barahinga ibindi nabo batangiye gufata amatungo y'ingurube natwe tukajya tubagurira hari icyizere yuko kandi nidukomeza gukora natwe tukaba imana ikidutisha ubuzima tuzagera imbere harenze aho ngaho inshuro ijana hanyuma twabonye ubuhinzi bwanyu uko buteye imbere hari uruganda mwaba mutekereza kuzakora kugira ngo narwo ruzabe igisubizo ku byo mweza twatekerezaga gukora akawunga ariko turacyafite ikibazo cy'umuriro udahagije umunsi twabonye rwose kuko harahera ibigori cyane tukumva twabikora ariko ibindi bitajyanye n'ibyo guhinga bijyanye n'ibimera bindi bisanzwe dutangiye gukora amasabune kandi akorwa n'abaturage hariya ndetse n'amavuta ya vazerine nakuha agaseke
ariko ibindi bikurikiyeho. Ikibazo cya nyuma mukorana mute na leta inzego z'ibanze ziri hafi? Inzego z'ibanze dukorana duhugura babandi ba moniteragiri bashinzwe ubuhinzi, ibyo ni icya mbere. Icya kabiri dukorana mu buryo navuga bwo kubunganira aho bakeneye inyunganizi cyangwa se nabo bakatwunganira aho tuyikeneye. Kugeza ubu turakorana neza, nta kibazo. Ibindi wambaza nagu.